aratubwira igihe kimwe ngo tuzashaka, ngo twese tuzashaka, ariko inza mbona abalayiti bose bashatswe. Ngashima Imana kubera yuko Imana yadukoreye igikomeye hano muri Bitonde, niyo yadukujije kandi dukuza neza. Nta mukobwa w'umulayiti wari watiga itambara ngo ahagarare hano hantu ngo aririmbe. Icyo ngicyo cyonyine tugishimiraho Imana. Natwe twavuye muri Bitonde tukaja mu yandi makanisa, nta mukobwa wavuye muri Bitonde ngo atige itambara. Ibyo ngibyo byonyine inza mbishimiraho Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikindi cyongeyeho jewe ngiye gusaba umugore wese wari uzi ko ari muri layiti yashatswe tiyatwarinda ngo ayitwarire iwabo, akaba intwari agashaka akaja mu rugo rwe yakubaka. Icyo ngicyo muduheze Mugisirimba kubera ko twavuye muri rino kanisa. Aba bose bicare, abakobwa b'abalayiti aribo batambuka tubyine hano. Abakobwa b'abalayiti bose batambuke twicaye kubera ko twavuye muri rino kanisa. Baza basaka aho batwibagiwe kandi twari abana babo. Baduheze Mugisirimba dusiririmbe. Mwicare bicare. Abagabo baraho ku gatuti bicare ndi muri aba. Mwicare. Oya iraiti yareze neza cyane mu byukuri, kubera hari amagrupe menshi ashobora kubaho gahunda zabo zikarangira mu mahombi, barasubiranye gusa barabyaranye. Ariko kubibo nimba mwategereye neza, yavuze ko bavuyemo nta numwe bigeze twarinda. None cyo kitu cyo gushimirwa. Akaribu twumve